Papa Sava. Soy in Hamire Arusha in Hamakura Neza Yayanere Chera Humba. Yes, up to your Mulinje Marshamogore. Horavara Tava, whatever you know. Pacarata. Aba mataya munda haseru ari konseko yanje amasaba
mbarusha umugore. Telefone umpamagare. Akwisenga no ngwamagare. Nse ngwamagare ntu. Singe ukura manite mamagara. Dore yasuno ngaho nyita. Allo sheri. None se ndakubwira iki? Asufite iki kibazo? None se ndakwita abanyine mu ngi. Na subiza uti sheri wangu. Yego sheri wangu. Yego sheri wangu. Mbira bimumbiye mukanya. Ibiki se akose papa savana uko nuka jumera uko sambire byumbiye mukanya. Okay mbikubwire mbikubwire nyine. Okay sheri ndatwite. Eh ndatwite utengwe ki? Ndi kukubwira ngo ndatwite sheri. Oya ngira mama sava. Oya nkumbe ibintu ngiye nibyo papa sava twite ahubwo none umwana arambwiye ngo nyita sheri. Sheri arongera arambwiye ngo nyita sweet heart. Sweet heart arongera arambwiye ngo nyita hani. Hani oh my god. Oya mkira twite nuko ikimanda nyumya y'imyaka umunani uratwite sha papa savari cyagenze bite se wabwiwe n'iki ariko yesu imana igira gutya igakora igitangaza itembereje abaruzi itembereje abakonikoni cyakubanza bararaga ku rugo rwa nyamuvumo itembereje abacura kwitwite ndatwite wabimenye ute kaburi cyago kandi kubita story rero koneje ibintu byagenze njo mitondo urabizi haguye akavura haguye akavura umva ubutaka buramumuriye se ubutaka nyira aka kavumbi kazamuke y'imvura iri kugwa y'imvura ikiri nkeye itaraba nyinshi numva karamumuriye numva nchanse kugushaka akataka narya ibintu bidasanzwe urabizi cyo rwose nge ntabwo njya mbifata ndavuga nti kagende wenda uhabona ari inzoka yishakira agataka ndagenda ndagafashe ndakariga ye baba we niba hari ikintu numvise ari cyiza n'ukuri gatagataka ejo mu gitondo wari gasitaka nizere ko utari iryo mu muhanda arabanyura bakandagiye no mu mase no mu mazina reka da nafashe iryaho ngaha ku irembo ndigata numva numva karamanuka neza ndavuga nti noneho aha noneho biranyobeye numva mu nda haratuje numva mu nda haratuje nuko hatuje mpamagara Manudi nti Manu gira numvaga nshaka ibaze ejo numvaga nshaka utubuga twa dodo twonyine dutogosheje Manudi nawe si ukugenda atuntekera nabi atuntekeye nabi ariko ndavuga ngo reka nitekere utundi nturiye Yesu we papa sava mpfa mfite utuntu tw'udutotsi ndaryama ejo burya nashatse no kuguhamagara ngo mbwire ko numva ntameze neza nari naraketse ko wenda ndwaye ariko ndavuga nti oya nta kibazo bigeze nimugoroba rero mbyuke mbyutse numva ndashaka gasenda ndavuga ariko se ibi bintu ni ibiki numva nshaka nyine nk'ibiryo biri mu rusenda ndavuga ariko wajya kwa muganga areba ikibazo mfite naramanutse dore mba nkubitanye na nyiragita ariko njyewe nari nabiketse gusa ariko nta kimenyetso mfite mba ndamanutse nkubitana na nyiragita rero ariko umwe na Margarita uzi ubwenge nzi njyewe narabicecetse barambaza ngo ese kugira utarwiyambitse ugiye ndabwa ngiye hepfo kwigurira ibishyimbo mu isoko ijya warongoye mba ndamanutse ariko mbona ntibanyuzwe ariko ndavuga ngo abapakuru abo nari bo bandoga abo nari bo bandoga buriya ugomba gukenga buriya ububitsi buba mu isutiye bariya ntabwo ari beza mba ndagiye nagombaga gufata agatambaro nari natije dafi ariko dafi nkumva nari bumbaza ibibazo byinshi ariko ndavuga ngo ngomba kujya kugafata ndagenda ncayo dafi arambaza ngo ugiye ndambwiye yewe ngiye hano epfo gato ngiye kureba papa sawe bose ndabibahisha mba ndamanutse kuri kwa kavuriro kwa Kayitare rero nawe ngatekereza nkavuga nti so Kayitare
ko na watuye muri karitsiye yacu ubwo ntiyagira amagambo akabivuga numva nyine gishika numva ubwo ariko hari hari abantu benshi ibaze ko nicaye ku mwanya wanyuma abantu bose barabanza baragenda bose wumve ngo ndahasanze abantu uravuga utakaritare nabivuga nzamenya ko ari nzamenya ko ari ariko abandi bose bagiye kandi abivuze inda yawe kagira ikibazo buri ndabizi wahita umwica nuko mukura amamenya yijije mbanza narishyira irinda ha uro njewe ku mwana wanje mbigishoro nkaba umungware ndajoba nkahita byo nkuramo nimugoroba rero nagiye kayitare ndamubwira nti mfate ikizami undebere ko nje ntatwite ejo ntari wambwiye ngo nkugurira akaboga bigeze se ubona gateka narafashe nkijyana kwa muganga kayitare ati ngo iki kayitare arambwira ati birazamutse birazamutse uratwite yambwiye ngo harimo gutuntu tubiri nge birayo sinzi kubikoresha tubiri dutatu tubiri ngo harimo ngo uturongo tubiri nge ntabwo nzi kubikoresha turi ko neza wose ariko neza yatunyeretse tuba dusoma umuntu arakubwira tuba arambwira ati ubu uratwite yambwiye ngo ibimenyetso uyu munsi wagize se uyu munsi nabyutse mfite isesemi fite isesemi numva nshaka nkukuruka ariko nyine nanga kugira ibintu byinshi nge uratwite uratwite nana urasaze mama sofa karan ndatwite ite we uratwite ni izina ry'imana uratwite amafaranga ntutwite ese yakuyeho ko ari indodo neza ari mu mufuka wawe ipantaro uratwite rero ubwo utwite rero ubwo utwite umufuka w'amakara nangahe oya amakara pana gaz n'igicupa nangahe ni 40 ibihumbi 40 ntabwo nshaka kongera 20 3 40 na 5 byakosiyo sinshaka kongera guhungiza imbabura kwirwa wirukanka mu mimbunda gaze urumva yego hanyuma amashyiga yayo amashyiga yayo gura ariko yarari nakora se suzi ko hari akantu karobotsemo se abo impa 25 yayo yayandi mashyiga yayandi mashyiga amashyiga 25 ariko ni ibintu byazamutse 25 ashaka ko yarabaye nka 30 na kosiyo gura gaze n'amashyiga umwana wanjye akazavuka afiteho ibintu by'umwotsi nase umwotsi wahuraye n'umwana uri mu nda nibinyura mu mazuru bimanuka mu bihaha okay ikindi kintu ugomba kwitaho ikintu bita nido niturayizi ndayizi umwa ukajumwa nido mu gitondo nimugoro ubundi umwana wanjye akazavuka afite ikintu bita fresh air ya uri kubyumva mbona akanyaraye iyi nido igura 45 nayo 45 icumi 20 30 40 50 na kose ya bitanu ni d'original original ibi ukayinywa mu gitondo na nimugoro ni wewe nyine wemere kuyinywa ama nudi ntabwo wemere kuyinywa yakunywa base nabahimba anywa ni daratwita se wa mugani nta yaba amenyere rutuku amenyere iki igikoma cy'akahunga yego ahubwo nsanga yanihumurijeho isi kijya kiri ahandi ugiye kujya nta handi nukuri nzajya imba nda ahubwo muganga yambwiye ngo nge ndi imbuto nyinshi imbuto imbuto hari zo dufite ibisheke buruzajya kenyaho n'amaronji na ujya gusarura ahandi na nuzo ubwo ni inanasi reka tube dufashe ibitaborera muri ki muri firigo 20 akira ukarya imbuto umwana wanjye akaza yaba umukobwa akazaba ari musosera kurya ziyamamariza ubwiza ubwiza hanyuma ikindi isambaza n'amafi n'inyama n'inkoko n'inkoko byose bijya bihora muri firigo umwana wanjye nazaza ari debile mentale yego amafi yo nzajya nyarya cyane ibintu byo kuba debile mentale idiyo embesire cyangwa amahene ndamushaka ari duwe cyangwa siri duwe uranyumva neza azazaba nka mama cyaci kiya kindi cyapfa ngo ni musa wigituka nacyo si cyo mba mbona nacyo wajya ndavuga cyamusa oya musa buri ari muri mu wayene asa muri yaki cyihorera nyihera amafaranga ibyo ubona ko abasha nko gukora ibintu byo azamuka muntu uza ngo yaman buriya afite ubwenge ntabwo ameze nkaho ugenda ariko nawe abari mu myobo sinzi byaba arimo ni content ubwo ni amafilimu amafi inkoko gatatu
Kane. Ego. Amafi, inkoko, inyama. Nisambaz. Nisambaz. Ego. Nisambaz. Nisambaz. Kindi niki. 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 Amavuta y'ifiriti. Ego. Ifiriti. Ibirayi. Nese na ibirayi. Nta nagatenje ngurira se nta. Uretse ibyo bubire wikwirukanze ibintu. Yego yego. Gace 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 gace. Ndikubara ibyibanze bigenda bizi ibyibanze byibanze. Kindi niki. Harya wari gasagataka? Rigatako muri ako muri farumasi. Muri farumasi. Bayita ifumba. Chachi buye kinini kiba kiguriye ubura fere. Uri gata chachi ndikinini. Ni yura babwira uti mume ibintu bya fere ndi gukunda itaka akakiguhereza. Ubwo ndajya yo kucyaga. Igifasha umwana akamera neza. Imisego. Imisego. Feta tansiyo. Feta tansiyo. Jumenya kuryama imbavu zose ziringaniye. Tuko pamoja. Mba numva. Unanisikia basi. Yego yego. Ntazabona umwana wanjye ahengamye umutwe. Ako na uzaje umutwe umeze mu wano zaburiya nkuriya wasumana. Uzaje ufashanye. Uri kubyumva? Umutwe uringanire neza. Wasumana uteye nabo uska afite akantu kaje gutya akagira. None n'akantu kameze nk'inyondo kakabongosha inyumiri. Ryama neza. Ugororotse mbona umwana wanjye ameze neza. Imisego ibiri. Imisego ibiri umwe ni 10 ubwo urampa 20. 20 imisego ibiri. Ahubwo ari amavuta nisiga. Buretse. Aro. Bitesha. Urishaho nyine no burimo kuvugana no mu boss se. Ndakubaza imodoka irimo essence. Okay, ubonye we okay. Hanyuma iyo modoka amortisseur warazikoresheje neza ku buryo zitagenda icekace ku mugore wanjye. Yego yego yego. Harya kiriya kibazo wari urimo kumbwira ugera no muri kaburimbo ukabona hari ukuntu biri kwitegisa cyangwa amabuji. Amabuji si yo modoka naritari. Igira amabuji nayo. Bya bindi twazamutse tuza hano igakwamiramo hagati byari biki. Ntibiri nk'iya kirimbuzi niwe ugira imodoka igenda yicekaceka sinzi wakira ngo. Byari biki? Warabikoresheje? Okay. Feriya mirafata neza ku buryo. Kandi gahoro gahoro. Nizere ko itagifima rero. Kontorore wara barayigwaye. Ndumba byose byuzu okay. Fumyamo none anga uzunjanira umugore anakubwiye. Kandi n'umubaza ibibazo byinshi. Ari stressé. C'est compris? Banguka sinongere kuguhama nguhamagare numva uri kuri gate. Unanisikia? Unanipata 5 kuri 5. Banguka sawa. Iyo umuntu yateye ndashanaga bakikinata. Hanyuma uri kumbwira ngo ibindi biki. Nari ndikubwira ngo ari amavuta nsigaye numva atamumurira neza. Gura amavuta. Gura amavuta. Wisige amavuta. Ere gura twite. Gura twite da. Gura twite. Kindi bibazaga niki ubwo areka yatuyagira yimodoka
imodoka. Eh noneho ahubwo maya yandi ngiye kugwa ya amafaranga wanyatse 2400 yo koherereza mama wawe. Umi maganane. Noneho ndaguha nibura 2800 muri ukuremo 800 yo koherereza mama wawe. Harimo ayo kugura amaribaye. Tujye tujyana mu miso cyangwa se ngusohokane dusharamye inda wayishyize imbere gutyo. Na mariniere. Hanyuma ayandi araba yitwa ayakosio. Ubona 2800 ngayo? 800. 800. Nani hariya turi tariki 10/12/2024 c'est vrai? OK. Hasinyaho gutyi. Ntugire ngo nge hari ibintu by'imikino ndasinyaho kabiri batazakubaza ngo nangaye. OK. Oui, 100000 francs rwandais payé. Mhm. 1000 francs rwandais. C'est bien signé pari? OK. Hanyuma shira amazina yanjye tayibaye mama saba mama saba Everina mama saba ajye gusinjana n'indangamuntu yanjye kugira ngo yambe kuko baramamagara ariko nta mpamvu yo kugira ngo bamamagare kandi nasinyeho kabiri wowe inyuma urandika irangamuntu yawe wandika amazina yawe wandikeho numero de telefone byawe. Ok. Mamma, ça va? Ugeze adresse fo. Sawa noneho. Ngize ngo umbwiye ko uri mu rugo wagiye ahandi. Barikaho ngaho araje. Izuba ribasumba araje. Ariko ni biki? Ndakubwiye ni wowe genda ugura ibintu bishyashya. Nouveau. Alimentation. Bani bifukanga. Gura ibintu bishyashya. Deve rivivere i bianchi. I bianchi. I bianchi. I bianchi. Hanyuma njya kugura imbaze n'ibitenge naburaye nabwiriwe. Akurumvura twite. Niba utwite bitwitira ubigendere. Kubitwitira nkabigendera harya bambwiye yuko utazongera kungaburira ntaratwita. Ariko noneho uratwite ugiye guhaha. Papa Sava nago ntwite. Ndakwaka igihumbi cyo guhaha nta mafaranga mfite naki nta muceri ugomba guhaha nta birayi ugomba guhaha inzara inyicira mu rugo rwawe ngo ntago nkwite ngo imyaka 8 irashize ntatwita imyaka 8 irashize ntatwita ariko Imana igeze iravuga iti njye nawe tumaranye imyaka ingahe 17 abona byese nabazanye hano hari umwana njyewe nigeze ninjirana muri uru rugo ndakubaza hari umwa sava nigeze muzana cyangwa vrema harabo nigeze nzana hano oya warangiza ngo ninta twita nuzongera kuntunga nge se nterinda mu nchingano mfitane yo gutera indirimo eze ushaka kuvuga ko udatwite nawe ubwa ufite inchingano zo gutera inda byarakunani warangiza nge nzite eze urashaka kumbwira ko udatwite ntabwo ntwite nge ukamura kukazi udatwite mama sava ntabwo ntwite umva
kumvika utazakinisha papa sava wivugisha ngo avuga imivugo y'urukundo ukavuga ngo akina comedy ukagira ukamurutura ku kazi nkaza nagera ukambwira ngo nutwite uwo muvuga w'urukundo asaherukaga kumbwira rya sava naguciberere nkarimanika ukajya uhora urireba papa sava urumva ushaka guhangana nanjye guhangana gusa urumva ushaka guhangana nanjye ngiye guhangana nawe reka rero mugire inama ngiye guhangana reka baze mugire inama uratwite ntagutwite ntago kwite mereza amafaranga umva bazakubwira uwo ntago ari njyewe ntayo wabona najya ndayabikuza ngiye kurya mpage mama sava na nanu nandeba ndakubwiye ngo nundeba umfate nk'intare yakomeretse aka kanya ndahangana nawe ntuzongera no kumenyera we waranyicisha inzara naje angakwirwa ndigatumunyu ndigati biki nkaho ntarongowe ngo simbyarda wowe subyara ukora iki ese izo ndaza wirirwamo ko wabansimbuje ngo simbyara izo ndaza wirirwamo ko ntawe urazana umwana hano ko ntawe urazana umwana hano ra aya mafaranga yarebe wirebe uyarebe wirebe ntasona umuntu arakwaka amafaranga ukwezi kose yo guhaha aya mafaranga afite aya se urayacukuye urayacukuye ra kwareba mbese papa sava nagira ngo nkumenyeshe yuko nawe mugiye kununga birenze nuko wantungaga mu nshingano ahubwo reka nkugire inama niba uzi ubwenge ujye kwa muganga urebe ko nta kibazo ufite inshingano nari mfite angana narazikoze narabyaye ntabwo wigeze umbona njya kwifungisha ngo nananiwe kubyara niba warananiwe kuntera inda jya kwivuza ungabanyeho amagambo ubyimbyindu icyo nta kintu kirimo nzindinda gutya se urayigaburira se nibura ara uheruka kwigaburira aba situbyihorera umva we ndawugukinye papa amafaranga nyagukuyemo Hey.